Tuba abagabo. Yesu ashimwe cyane. Ntiduheranwe n'amateka, tuba abagabo, tuba abagabo, twirwanaho kuko barimo birwanaho, ariko tuba n'abagabo, twubake, twubake. Umunsi tuzahaguruka gushyira ama real estate hariya mu Bijombo, mu Gatanga, hariya mu Bibogobogo cyangwa se n'ahandi, muzakora imidugudu myinshi cyane, muhamagare n'Ababembe nabo bakodesha utwo tuzu cyangwa batujyemo nabo babana. Nubana nawe bizatworohera. Ngubwo ubutabera bw'Imana ku buzima bwanyu uyu munsi. Mumenye ko babikiye nta mahoro bafite, nta munezero bafite. Ariko mwebwe rero, inama nabaha ni imwe: nimunezerwe, nimwishime ko muhari, ntimuheranwe n'amateka ngo ukomeze urebe inyuma. Imana irimo irakurwanira mu buryo bukomeye, nubwo mu mubiri hari abaturwanirira kandi tutizeye ko bishobora kuba uyu munsi, bizafata igihe kirekire. Mayimayi niza gusenya azavuga ati: "Eh, eh, eh, senya ahandi, aha harangaburira." Ariko atagaburiwe azahatera ibuye, niko bimera. Ariko ngo aho wahishe igisabo ntuhatera ibuye. Ahantu hamutunze buri kwezi ntazongera kugusenyera. Mureke twubake hariya, tubaho utuzi, murebe ko bazongera kumanuka bitwa ba Mayi. Bazaza batitwa ba Mayi, bazaza bitwa ba Roho Mutakatifu, ba Mwuka, atari amazi, ahubwo noneho hari roho, kuko aho ngaho baraharira kandi aho ngaho barahambarira. Yesu ashimwe cyane. None se iyo uri amazi udafite ugukanariza, ujya aho ushaka? Mwami Mana yacu, waraturinze, uturinda umujinya wa Satani, uturindira muri iyi si ishaje, uraturinda ntitwapfa. Nubwo twahuye n'ibigeragezo n'inzitane by'ibibazo byo mu isi, wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwagwa. Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Umunsi ushitse ku isaha wagennye, ubwo tuzakubona uri mu bicu, uzahamagara amazina yacu, tuzagusanganira ubwo. Niwerekanwa tuzasa nawe, turi kumwe nabo twatandukanye, tuziruhutsa tugeze mu ijuru. Haleluya iteka ryose. Ishimwe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Ishimwe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Uwiteka Mana ikomeye, tuje imbere yawe tukwereka uyu munsi igikorwa cyawukorewemo, ibyavuzwe byose. Turasaba ngo nawe uvuge, uvugishe ubwoko bwawe. Turagushima kuri Imana ifite ubugingo n'urupfu mu kiganza cyayo, ubeshaho, ugatanga ibyiringiro by'ejo hazaza, ndetse ukereka umwana w'umuntu n'amaherezo ye aho azajya. Uyu mwanya turi hano kuganira ijambo ryawe ry'ihumure ry'ubutabera bwawe, uvugane natwe mu izina rya Yesu, amen. Mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kirisito. Mwiriwe. Benshi twari tugize iminsi tutabonana. Nari hanze, naringize igihe kirekire, hafi imyaka 2 n'igice, ariko ni umugisha kongera kandi kubana namwe. Imana ishimwe cyane. Naho twari turi turabibuka, turasengana, twari kumwe. Turashimira Imana yacu kandi turashimira ko iturinda, iturinda amajya n'amaza, iturinda muri byose. Nkaba nshimiye Imana none ko ngeze hano uyu munsi, nanjye nagiriwe ubuntu kugira ngo mbashe kuganira namwe ijambo ry'Imana mu magambo magufi. Turi kumwe n'abashumba hano bazi ijambo ry'Imana, baganira ijambo ry'Imana, bazi n'amateka menshi kundusha. Hariho n'abandi basizwe, ariko mwangira icyizere kugira ngo mvugane namwe, nganire. Ndashimira rero ubuyobozi bwateguye iyi gahunda, bwangiriye icyizere kugira ngo ngire icyo navugana namwe. Imana ibaha umugisha. Nanone mboneyeho guhumuriza abagize, abakozweho directement n'ibi bibazo byo mu Gatumba bari hano. Yabonye mama we, akabona mukuru we, murumuna we, papa we bapfira hamwe, ariko akarokoka muri ya mipanga na rya kombe ry'umuriro babatwikaga. Mwebwe mwari muri ibyo bibazo, tuboneyeho kubabwira ngo pole, Imana ibahumurize kandi bakomeze. Nanone sinshidikanya, buri muntu wese hano afite uko yakozweho, kuko ni umuryango, turi umwe twese, turasa n'umutego w'itagangurirwa, turavukana. Umuntu wese avukana n'undi, turaziranye, turabavandimwe. Ibyo byatubayeho byakoze kuri buri umwe wese. Mu mwanya barimo bavuga amazina, numvisha amazina yabo mu Bijombo. Uwitwa Muhimuzi Kinyamushasha nibwo twamwitaga, twarararanaga mu nzu imwe nawe. Uwo nguwo ndagira ngo shima Imana namubonye hariya, yaraturuseho gatoya Kinyamushasha, ariko twarabanaga nawe, ari mu bapfuye, witwa Muhimuzi. Inzu yo kwa Shemu Mudagira, umugore we, twataramiraga iwe muri campus, tukajya iwe tukamutaramira, bafite abana batoya. Kwa Gasosi yari umuturanyi n'umudamu we, niho twajyaga kurya indagara ku wa gatanu, kuko yajyaga mu isoko akazana n'akanyama. Twese ku wa gatanu twabaga turi mu Gasosi. Abo bose baragiye. Rero urumva ko ntawe utarakozweho mu buryo bumwe n'ubundi. Reka twese rero twihangane, twihangane, twihanganire amateka mabi, twihanganire ubuyobozi bubi, twihanganire ibyabaye byose. Imana yahaye umwana w'umuntu isi kuyijera, umwana w'umuntu aba mubi. Hari abibaza mu bihe nk'ibi ngo: "Ariko Imana yari he? Imana ikora iki?" Bibiri iravuga ngo ijuru ni iry'Imana, ngo naho isi yayihaye umwana w'umuntu, yahaye umwana w'umuntu. Kandi Bibiri yavuga ngo Imana ntiyicuza impano yayo. Iyo Imana itanze, iratanga. Yagabiye umuntu isi, iravuga ngo yijere. Rero twagize kugira ibyago, isi iyoborwa n'abakunda kurya, n'abakunda kwica, n'abakunda kuroga, n'abakunda gukora ibyo bindi byose bibi. Umwana w'umuntu aba mubi, inshingano Imana yamuhaye ntiyazikora, ntiyazigeraho, bituma aba mubi. Ariko ibyo byose bikomoka he? Ndagira ngo nsubize ku makuru y'inyuma gatoya muri Edeni, kuko nicyo kiganiro cyangwa ijambo mvugaho, kuko bansabye kuvuga ku butabera bw'Imana. Inyuma yanjye hari titre ivuga ngo "Gira uruhare mu guharanira ubutabera bw'Abanyamurenge biciwe mu Gatumba i Burundi ku itariki ya 13 kwezi kwa munane 2004". Ariko bansaba kuganira gato ku butabera bw'Imana. Ndashimira umunyamategeko wavuza, yatuganirije agiye kuduhumuriza, aravuga ngo: "Muhumure, ubutabera burimo burakorwa, bitinde byange bizacamo." Nari nicaranye n'umunyamategeko wundi Masengo, nawe arambwira ati: "Nibyo, tubirimo, turimo turabikora." Turashima Imana rero ko hari abahagurukanye ukuboko k'ubutabera bw'abantu kugira ngo turebe icyo bizageraho. Ubutabera bushobora gufata igihe kirekire, kuko igihe kinini hari igihe abana b'abantu bashakisha amahoro mbere yo gushakisha ubutabera, bakemera kubana n'abicanyi kubw'amahoro bishakira, noneho ubutabera bukaza nyuma. Ibyo bibaho nabyo, usanga nyine amahoro ayo bashimakira imbere, ati: "Reka tugire ubwumvikane, tubane amahoro, naho iby'ubutabera bizaza nyuma." Niko isi imera. Ikindi nanone, ziriya nzego za ONU batubwiraga, bandikiye turiya tunama twose dukomeye kuri iyi si. Ndagira ngo mbibutse ko mu isi nta butabera bukwiriye buhaba. Bariya barabizi, ariko yabitubwiye umunyamategeko, atubwira ko babanza kureba niba hari inyungu zabo zirimo, zitaba zirimo bakabyihorera. Ejo bundi mwabonye Ukraine bayikoraho, isi yose irahaguruka, ariko bakoze ku bindi bihugu ntibahaguruka. Mwabonye impunzi ziva muri Afurika zajya i Buraya, bakohereza amasumare mu mazi kugira ngo ubwato butigite, hapfa ibihumbi by'abana b'Abanyafurika, ariko bateruye Abanyikirene bahita babaha ubuzima, ubwenegihugu bw'ibihugu bahungiyemo uwo munsi. Kubera iki? Uruhu narwo rurakora, ni uruhu rwera, ntirwahangayika nk'uruhu rwirabura. Ubwo ni ubutabera bw'isi. Nubwo dushakisha ubutabera bw'isi, ariko tumenye ko bubogamye kandi bugira ahantu buri limité. Arakureba ati: "Turavukana, turasa, tumeze gute?" Bikagorana. Ariko ndagira ngo mbaganirize gato ku butabera bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Bumwe nibudacamo, nubwo dukomeza kubutegereza, reka turebe ubundi buzacamo. Abayuda iyo batirwanaho, ubutabera ntibaba barabukoze. Bagiye bidegwize, bihindura abacuruzi b'Abanyamerika, bajya muri Argentine, bagira amezi n'amezi kugira ngo babashe gufata ababakoreye Holocaust, barabatwara, babageza iwabo, babacira ubutabera iwabo muri Israel. Ariko nuko cyari igihugu, nk'uko babivuze, cyari igihugu gifite abasirikare, Mossad. Umugabo wari uhagarariye Mossad yagize hafi ibyumweru 2 muri Argentine, ubwo hari habaye sommet ikomeye muri Argentine. Noneho bajyayo nabo nk'abagiye, ariko bitwaza indege yabo itwaye abadiplomate, bafata abagabo benda gusa nawe, barabambika neza, bari bati: "Turagerageza, nitubona twamufashe uriya mugabo." Bakeneye nko kumenya wirwaze we usa nawe. Donc hari ama trucs menshi cyane kugira ngo babashe gufata umugabo wakoze Holocaust mu Budage, bamugeze muri Israel. Baje kumugezayo nyine, ibintu biba bibi, ariko bamugejejeyo kuko bari bafite igihugu kibavugira icyo gihe. Ariko twebwe aho byakorewe n'aho benshi tuvuka, ntawe uduhangayikiye muri ubwo buryo. Ariko turashima Imana ko dufite ubundi bwenegihugu bwa gatatu, ngo twebwe iwacu ni mu ijuru. Turebe ko ijuru hari icyo ryakora nabyo. Yesu ashimwe cyane, kuko iyo umwana w'umuntu atagutabaye, amavuko yawe ya nyayo yo mu ijuru nayo aragutabara. Ndiyensipira ku nkuru ya Kayini uyu munsi kugira ngo nganire namwe ku butabera bw'Imana, turebe uko Imana ikora, uko Imana nayo ibabara iyo umuntu apfuye. Yesu ashimwe cyane. Nimvuga Kayini rero, mu mutwe wawe urabona ba bandi bagerageje guteza ibi bibazo, bakatwicira abana, bakatwicira abagore, bakatwicira abagabo na bene wacu. Simvuga Kayini wa kera gusa, wowe urahita wumva abo ba Kayini b'uyu munsi turimo tuvuga. Bibiri iravuga mu gitabo cy'Itangiriro 4:8 ngo Kayini abibwira Abeli murumuna we, ngo kandi bari mu gasozi, Kayini ahagurukira Abeli murumuna we, aramwica. Uwiteka abaza Kayini ati: "Abeli murumuna wawe ari he?" Aramusubiza ati: "Ndabizi se? Ndi umurinzi wa murumuna wanjye?" Aramubaza ati: "Icyo wakoze icyo ni iki? Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe rirantakira ku butaka. Noneho uri kivume, ubutaka bwanga bwasamuye akanwa kabwo kwakira amaraso ya murumuna wawe ukuboko kwawe kwavushije. Nuhinga ubutaka, ngo uhereye none ntibuzakwerera umwero wabwo, uzaba igicamuke n'inzererezi mu isi." Kayini abwira Uwiteka ati: "Igihano mpannye kiruta icyo nakwihanganira. Dore unyirukanye uyu munsi ku butaka, no mu maso hawe nzahahishwa, nzaba igicamuke n'inzererezi mu isi, kandi uzambona wese azanyica." Uwiteka abwira Kayini ati: "Nicyo gituma uwica Kayini azabihorerwa karindwi." Ngo kandi Uwiteka ashyira kuri Kayini ikimenyetso kugira ngo hatagira umubona akamwica. Nuko Kayini ava mu maso y'Uwiteka, atura mu gihugu cy'i Nodi, mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni. Kandi Kayini atwika umugore we inda, abyara Henoke, yubaka umudugudu, awitirira umwana we Henoke. Iyo turebye aha hantu, mu magambo make nihuta, ndavuga gusa ubutabera bw'Imana uko bwifata ku mwicanyi. Ese iyo Imana igiye gutanga ubutabera, bigenda gute? Twebwe twavutse, tugahabwa ubuzima, tugahabwa ubugingo, bwacya mu gitondo kimwe umwana w'umuntu akagukuraho kandi atari we waguhaye ubugingo. Ese Imana igutabara ite? Imana ibigenza ite? Ubutabera bwa mbere bw'Imana ikorera umuntu wishwe ni igitangaza. Ikintu cya mbere Imana yakoze gikomeye iyo yenda kuducira ubutabera ni uko Imana yashize ubugingo mu maraso. Icyo ni ikintu cya mbere. Mu maraso y'umuntu Imana yashyizemo ubugingo. Muri ubwo bugingo harimo ijwi, harimo akanwa, harimo kureba, harimo kumva. Ushobora kwihererana umuntu ukamwicira hariya, amaraso akava, ariko amaraso aba afite akanwa, aba afite amaso kandi arareba. Iyo nta muntu n'umwe uhari, nta bimenyetso bifatika, ibimenyetso byarasibanganye, amaraso ye aravuga. Imana ibwira Kayini ngo: "Amaraso ya mwene so arimo arataka." Imana ishimwe. Amaraso ya mwene so arimo arataka. Mwari mwembi mu ni ngaho. Kayini yabwiye Imana ngo: "Nyereka preuve ko ari njye wamwishe, bimprouve, zana ibimenyetso," kuko abanyamategeko bashaka ibimenyetso. Ariko Imana yashyize ibimenyetso mu maraso. Nubwo umuntu yabeshya, nubwo umuntu yaca hirya, iyo wambuye umuntu ubugingo, amaraso ya wa muntu aravuga imbere y'Imana, kuko Imana yashyizemo akanwa kugira ngo abashe kwitakira, Imana ibashe kumutabara. Nubwo Kayini yatekereje ngo Abeli yapfuye, yapfuye mu mubiri, ariko Abeli yari muzima, kuko yabashe kubwira Imana wamwishe nuko byagenze n'aho yamwiciye. Imana imanuka kubaza Kayini batese: "Ari hehe mwene so?" Ngo: "Sindi umurinzi we." Batari ko ibyo wakoze si byo. Bati: "Bije." Bati ko amaraso yarimo avuga. Kayini ntiyari azi ko amaraso y'umuntu avuga, yari azi ko avuga aka kanwa, kumva aya matwi. No, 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 umuntu aba mu maraso. Murabona aba bene data bose bagiye, umunsi barimo bapfa n'uyu munsi amaraso yabo ari imbere y'Imana, yibutsa aba muri bo muvuga, abo twavuze uyu munsi, abo batubwiye bahagaze bakavuga ngo: "Mwice abo Banyamurenge." Imbere y'Imana, ngo ku ntebe y'Imana hariho amajwi y'abataka, ngo ahora avuga ngo: "Ese Mana, uzaduhorera ryari?" Ngo Imana ibambika, mu gitabo cy'ibyahishuriwe, ngo imyambaro ngo yera, ngo ibaha n'imikindo, ngo: "Mutegereze gato ngo umubare wuzure, hanyuma nzabahorere." Ese uragira ngo ni uyu mubiri uri imbere y'Imana? Ni amaraso Imana yaremye. Ubutabera bwa mbere bw'Imana buba mu maraso yawe. Imana ishimwe. Icya kabiri, ubutabera bw'Imana ku mwicanyi: Imana imugira ikivume. Uwicanye wese, uwishe umuntu akamukuraho, ahinduka ikivume. Wakwirasagisha, wajya mu bapfumu ngo bakuvumure, wajya mu ba intercesseurs ngo bagusengere, utarihana ngo uhagarare imbere y'abantu n'imbere y'Imana ngo: "Narishe, namenye amaraso," ukomeza uri ikivume. Ikindi, iyo wishe ibigaragara, ntabwo wihanira mu ibanga. Kugira ngo icyo cyaha kizakuveho, ugomba kujya muri public. Iyo wishe public, ukavuga ati: "Nagize nabi, narahemutse," nicyo gihe icyo cyaha kikuvaho, kuko amaraso y'umuntu ni abantu uba wishe. Iyo umuntu umwe apfuye, uba wishe benshi: abana b'imfubyi basigaye aho, bene wabo bari bashamikiyeho, abaryaga kubera we, abari babaye kubera we, abo bose uwo munsi umwe bahinduka ubusa. Rero ni nayo mpamvu iyo umuntu yihana icyaha cy'ubwicanyi, agomba kukivuga mu bantu. Ikivume, Imana ibwira Kayini ngo: "Baye ikivume." Bwari ubwa mbere umwana w'umuntu yicana kuva Imana yarema umuntu. Imana niyo yashyize ordre ngo uwicanye azavumwa, ahinduka ikivume. Ubwo nibwo butabera tugira ku Mana. Abatwiciye, muhumure, baravumwe. Uzi ikivume? Ikivume, mwese muragenda mugahura n'izuba ry'Imana, ariko hagahinduka barafu, kandi mwebwe mufite icyokere. Ikivume, umuha inka ngo nayikame, kandi inka ireta ifite amata menshi, amata akabura, kandi wewe wayijyamo utavumye, amata akaza. Ikivume, bakunze kubivuga ngo aho umutindi yanditse ntiriva. Niko ikivume kimera. Iyo umuntu ari ikivume, ntibimubaho wenyine, ikibabazo bimanuka no ku bana be. Babwiye Yesu wa munsi barimo bamwica, atari ko aya maraso ni amaraso y'umuntu utarakoze icyaha, ngo reka azatubazwe, ngo twebwe, ngo n'abana bacu. Nicyo kibazo cyo kuvumwa, bijya ku bana, bikajya ku buzukuru no ku buzukuruza. Ubutabera bw'Imana, aho Loni itadufasha, aho izi nzego zikomeye zitadufasha, Imana yo iradufasha. Bariya abantu baravumwa. Icya gatatu, somye ibiri aha muri Bibiliya, umwicanyi ngo yangwa n'ubutaka, ubutaka buramwanga. Imana yaramubwiye, iramubwira ngo: Ngo ubaye ikivume ubutaka bwanga. Warumva umuntu ubutaka bwanga? Ni ukuvuga ngo urabahe, kuko nukandagira ubutaka uravuga ati: "Mvaho vuba vuba." Ukisanga yagiye hariya, yahagera bati: "Nanjye mvaho," akajya hariya. Donc, niko bimera. Ubutaka burakwanga, ntibuguhira. Ubuhingamo nk'abandi, ntibikemo. Ubwubakaho nk'abandi, ntibyubakike. Uburaraho nk'abandi, bukakwirukana. Kwirukanwa n'ubutaka, utari uwo mu mazi, utari uwo mu kirere, uzajya he? Ntibugire ngo abicanye bafite amahoro. Ubutaka bwarabanze. Bamaze guhindura indaro nyinshi, bamaze guhindura ahantu henshi, bamaze guhindura. Nubwo bakingirwa ikibaba, ariko ubutaka bahagaze burababwira ati: "Mva imbere." Iyo niyo principe y'ubutabera bw'Imana. Icya kane, umwicanyi ngo aba igicamuke n'inzererezi. Inzererezi cyangwa se igicamuke ni umuntu, iri jambo narishakishije mu rurimi rw'umwimerere, igicamuke mu Giheburayo usanga ari umu fugitif, ni nk'umucikacumu, ariko mu buryo bwo guhunga ushaka ahantu amagara yawe aba safe, aba meza. Ikindi ngo n'inzererezi, ni ukuvuga ngo ujya ahantu, warangiza ukitegereza ati: "Ariko nta muntu nzi aha." Ukongera ugahunga ati: "Ariko uriya ndabona yenda gusa n'umuntu nzi." Nanone ugahunga. Uba urimo ushakisha amagara yawe. Ibaze igihugu cyose, ujya mu ndege ukabanza ugakontorora ko ntawe ukuzi, waja muri toilette mwahurira n'abantu ukareba ko ntawe ukuzi. Ubu icyo gicamuka, icyo ngicyo ni ukuvuga ngo no muri bisi abareba inyuma ati: "Ese nta muntu nzi hano?" No ahantu aho ariho hose. Ubwo si ubuzima wawe ubamo imyaka ingahe? Ikindi ngo ni inzererezi. Inzererezi ni umuntu utagira aderese. Umuntu Bibiliya yita inzererezi ni Satani. Ngo niwe wirirwa ahungabana mu kirere, yiruka agenda, ntagira aho aba. Rero nibwo buzima bw'uwo muntu. Satani shebuja ajya mu kirere, nawe umugaragu we wamukoreye ku isi ukirirwa uzenguruka nk'umuyaga. Ubwo si ubuzima, ubwo ni ubutabera bw'Imana ku wishe umwana w'umuntu. Burya ubuzima bw'umuntu buragoye cyane. Umuntu Imana yafatiye ibitekerezo, ikamugambirira kumugiraho, ikamushyiramo impano, ikamwuzuzamo ubumenyi, ikamushyiramo ubumenyi ngiro, ikamushyiramo ubwenge kugira ngo azabere abandi umugisha, mu gitondo kimwe ukamukuraho kuko mudahuje ubwoko, cyangwa se mudahuje ururimi, cyangwa se mudahuje uruhu. Uwo muntu ahinduka inzererezi. Nanone ubutabera bwa gatanu Imana iduha ni uko uyu muntu wicanye ngo ahorane ubwoba bwo gupfa. Kayini yabwiye Imana ngo: "Uzambona wese azanyica, n'utazi amakuru ngo nambona azanyica." Imana bati: "Humura, ntazakwica, ntazakwica, humura, nzi ukuntu nzabijera." Kuki Imana itemeye ko bica Kayini? Hari impamvu. Ni ukugira ngo abone ko yifuje gutsemba umuryango wa Adamu ngo uveho, ariko Imana ntiyabyemera, irareka kugira ngo abandi babeho, noneho abibone ko icyo yakoze atari cyo. Uyu munsi abana barimo bavuga aha ngaha ni abana b'abapfushije n'abapfuye hariya, ntibari bazi ko aha babaho. Noneho igitangaza gihari, ntibari n'aha muri Afurika, abandi bagaramye muri za Amerika, bariyo barimo barinjira muri izo ONU. Mwumva ni ryari bogiye muri ONU? Ubu baraganira n'abakuru bakomeye kandi baravuga indimi zaho, biga mu mashuri yabo. Uwabiciye we, abana be baracyari mu rutoki, ntibarava n'aho bari, barimo barazunguruka nk'abandi. Ariko barya biciwe, abana n'abuzukuru babo isi yose bayirimo kandi bari stable, barubaka, bameze neza, barimo barashakisha rero ubutabera bw'isi. Ariko Imana yamaze guca ubutabera bw'ijuru. Abo ngabo abana babo ntaho bajya. Imana ishimwe cyane. Kandi nabo ntaho bajya. Aho nyine bidepurashe gato bakava kuba bakingiye ikibaba, baba bagize akaga. Urumva rero kuba ahantu hamwe nka poto ntabwo byoroshe. Ikindi nanone, umwicanyi Imana imushyiraho ikimenyetso. Si ikimenyetso cy'amahoro gusa, ikindi si ikimenyetso cy'ubwiza, ni ikimenyetso cyereka abantu bose ko ari umwicanyi, ariko ntiyagire umukoraho. Ni umwicanyi ariko ntimumwice wenyine gusa. Imana ikamuteza ubwoba, yakubona akabona ugiye kumwica kandi nta migambi ufite yo kumwica, yakwitegereza akabona nimurangiza uramwica, agahunga utamukozeho. Imana imushyiraho ikimenyetso mu buryo akisomaho kandi agatekereza ko abantu bose bakimusomaho nawe ko ari umwicanyi. Icya nyuma cy'ubutabera bw'Imana ni uko uyu muntu Imana itamwemerera ko yiyandikaho umutungo we. Bibiliya yavuze ngo Kayini ngo atwite umugore we, Imana imuha amahirwe yo kubyara nk'uko tubyara natwe, ngo abyara uwitwa Henoki, ngo yubaka umudugudu, ngo ariko ngo awitirire umwana we. Uzi kubaka ikintu, kugira umutungo, ariko ukabyandika ku bandi? Kuko ntari bwandike ngo ni umudugudu wa Kayini, arimo arashakisha umuntu awandikaho. Ntatunga, ntatunganirwa, ikintu cyose aragihisha kuko azi ko umwanya uwo ari wo wose bagifata. Nta mahirwe rero, nta munezero w'ubwicanyi. Nitumenye ukuntu Imana irimo iduhorera, turatuza muri twebwe. Nitumenye ukuntu Imana iturwanirira, turatuza muri twebwe. Ariko kandi icyiza cy'abacu bitabye Imana, ngo nubwo bataka, ngo iruhande rwabo ngo hari amaraso ya Yesu avuga neza. Imana ishimwe cyane. Ngo begereye wa musozi, ngo begera ngo irembo ry'abamarayika, ngo begera abantu benshi, ngo begera n'amaraso ya Yesu, ngo avuga neza kuruta yabo bataka. Bo baravuga ati: "Turashize, baratwiciye." Yesu akababwira ngo: "Muhumure, njye narabapfiriye, mufite ubugingo buhoraho, ariko bariya nibatanyizera bamaze gucirwaho iteka." Ngubwo ubutabera bw'Imana ku buzima bwanyu uyu munsi. Mumenye ko babikiye nta mahoro bafite, nta munezero bafite. Ariko mwebwe rero inama nabaha ni imwe: nimunezerwe, nimwishime ko muhari, ntimuheranwe n'amateka, gukomeza urebe inyuma. Imana irimo irakurwanira mu buryo bukomeye, nubwo mu mubiri hari abaturwanirira kandi tutizeye ko bishobora kuba uyu munsi, bizafata igihe kirekire. Hashize imyaka 100 irenga yabivuzeho, empire y'Aba-Ottoman, bariya bishe Abaturiki, bishe Abarumeniya, byafashe imyaka n'imyaka 100 kugira ngo byemerwe. Birashoboka ko iyi génération yacu ndetse n'abatwikiye bashobora kuzapfa n'abandi bakagenda bitaremerwa, ariko amaherezo bizemerwa. Nubwo bitakwemerwa ku ngoma yacu, mu gihe cyacu, ariko ubutabera bw'Imana bwarakoze, ubutabera bw'Imana bwarakoze. Uyu munsi bariya babivuga ngo tubice, ubashyize kuri interview bavuga ngo sibyo twavugaga. Kubera iki? Bafite ubwoba bwinshi cyane, barirukanka, bagakora aha, bagaca hariya, bakora amalobbying hirya no hino kugira ngo babeho. Hari abandi bamwe mu bicanyi bagerageza kwishushanya, bakajya mu bitaro, bakababaga, bakabagira, bakabaha andi masura kugira ngo ntibase n'abo ari bo, bakibagisha, bagahinduka inzobe bari abirabura, bakagira utuzuru tureture bari bafite manini, bakagira inda ntoya bari bafite nini. Ibyo byose bakagerageza gushonashona, ariko amaherezo bakabafata, bakabaterura kubera ubutabera. Nubwo nibyo nababwiye ngo dufite ubutabera mu maraso, baragenda ariko ntibahindura ADN, ntibashobora guhindura ADN, akaremangingo Imana. Ushobora guhindura isura, ariko ntiwahindura amaraso Imana yakuremanye. Nubwo babavomamo amaraso bakabashyiramo andi maraso, toujours ADN yabo irabarega, ikababwira ko aribo bicanyi. Rero nimuhumure mwe, nimukomere. Ibyatubayeho byarabaye, bitubabaze, tubyibuke, ariko ayo ni amateka abantu bacamo, ubwo ni ubuzima abantu bacamo. Twe tukiriho rero twiyubake, twe tukiriho rero turebe imbere, twe tukiriho rero dutekereze ejo hazaza hacu, tunatekereze se ko turimo tuvuga ibya Gatumba, ese ubuzima bwacu bwo, aho abo bavuye aho bahungira mu Gatumba, bahunze iki? Bagiye gute? Babivuzeho. Ese uyu munsi ho gupfa kwa bene data byaba byaraturemeye indépendance? Byaba byaraturemeye basi mu maraso yabo twaba tugifite amahoro, twaba tukimeze ko twifuza kumera, cyangwa turacyari mu bibazo nk'ibyo? Ni igihe cyo gutekereza, tukavuga ngo Imana niba ari umucamanza wacu irimo ikurikirana biriya, reka noneho natwe duhaguruke twubake aho umwanzi yasenye, kugira ngo bizakomeze bimurya, amenye ko tukiriho, ntitwashize, turacyahari, kandi aussi longtemps tugihari tuzahakorera, tuzubaka iwacu, tuzahubaka n'abo batwikiye tuzaba abaturanyi babo, tuzaturana nabo, abana babo tuzabambika, tuzashyiraho amashuri. Ubwo ni bwo butabera bwa Yesu, ngo amaraso ye avuga neza kuruta ya Abeli. Abana b'abicanyi tuzabashyira mu mashuri, tubane nabo, tubereke ko bashatse kutwica ariko tubaho kandi tubana nabo, tuzabaruta. Tuzabambika nidusanga batambaye. Tuzabaruta, tuzabashyiriraho imihanda nimba batayifite. Tuzabaruta, tubazanira amarobine mu mazi yabo, be kumanuka epfo kuvoma amazi mu gasozi. Tuzabaruta. Tugomba gukora ikintu kigaragaza ko tubaruta. Ubwo nibwo butabera nyabwo. Ubutabera nyabwo ni ukubabwira ngo: "Okay, wanyiciye murumuna wanjye, ariko nge uransiga, ngewe ngiye kukubeshaho kandi nkwambike, ngiye kukugaburira, ngiye kugutunga, nzakugirira neza." Abo bantu, bene data, bizatuma umunsi umwe biga isomo, bavuge ngo: "Ah, nari mpfuye kuko uyu muntu yaje afite intwaro, yaje akomeye cyane, ariko ntiyanyitura ibyo nakoze, ahubwo arangaburira, umwana wanjye aramugaburira." Ibyo bizadufasha. Hari inkuru nziza numvishe mu Minembwe, ngo hari Abapfurero bahahungiye n'andi moko yahungiye. Iyo mwohereje ibiryo ngo barye, nabo barabaha. Uwo si umugisha, bene data? Umwana w'Umupfurero yarayagutwikiye, yarayagusenyeye, ariko mukohereza ibiryo, nyina araho, bati: "Mama, ngawe nawe rya." Akamenya ko ari ibiryo by'umwana warabicitse ku icumu, umwana we yaragiye. Nibwo butabera bukomeye imbere y'Imana. Ubutabera bukomeye ni ukugirira umwanzi wawe neza, bikamukorogoshora kugera mu bwonko, akavuga ati: "Cyakora ndimbwa, uyu niwe mugabo." Mureke tuba abagabo. Yesu ashimwe cyane. Ntiduheranwe n'amateka, tuba abagabo, tuba abagabo, twirwanaho kuko barimo birwanaho, ariko tuba n'abagabo, twubake, twubake. Umunsi tuzahaguruka gushyira ama real estate hariya mu Bijombo, mu Gatanga, hariya mu Bibogobogo cyangwa se n'ahandi, muzakora imidugudu myinshi cyane, muhamagare n'Ababembe nabo bakodesha utwo tuzu cyangwa batujyemo, nabo babana. Nubana nawe bizatworohera, bizakorohera. Uzi impamvu Uburaya butakigira intambara? Ngiye kurangiza, mu nyihanganire. Bamaze kugera kuri byinshi, bubatse amazu maremare, bashyizeho amabanke, buri muntu wese yabikiye mu bigega, bafite ama shares ararabyara. Rero nibakora intambara, bakohereza igisasu kikamenagura ya building ndende, abantu benshi bazahomba. Icyo bakora ni iki? Igihe cyose hagiye kuvuka intambara, bashaka amahoro. Nimufata namwe amazu mukubaka, mwarangiza mukaraza mw'Abapfurero n'abo Babembe n'abandi aryamye mu nzu yawe, mugakora ama factory y'inkweto, dore dufite impu nyinshi ari iwacu, inka nizigaruka, mugakora imikandara, akaba arimo bakoramo, bakabona utuzi, agahembwa amadolari 300, 400, 500 mu ruganda wubatse. Mayimayi niza gusenya, azavuga ati: "Eh, eh, eh, senya ahandi, aha harangaburira." Ariko atagaburiwe azahatera ibuye. Niko bimera. Ariko ngo aho wahishe igisabo ntuhatera ibuye. Ahantu hamutunze buri kwezi, ntazongera kugusenyera. Mureke twubake hariya, tubaho utuzi, murebe ko bazongera kumanuka bitwa ba Mayi. Bazaza batitwa ba Mayi, bazaza bitwa ba Roho Mutakatifu, ba Mwuka, atari amazi, ahubwo noneho hari roho, kuko aho ngaho baraharira kandi aho ngaho barahambarira. Yesu ashimwe cyane. None se iyo uri amazi udafite ugukanariza, ujya aho ushaka? Ariko tuzabasengera buzure mu Mwuka Wera, twongere tubane nabo, hanyuma dushyireho mémorial ikomeye cyane y'abantu bacu bapfuye, nabo bazahagenda baharebe, bavuge ngo: "Yo, twarahemutse kweri, twarahemutse. Uyu ni intungaburiye, ni Nowera wa Gasosi, niwe unyohereje amafaranga kuva muri Amerika." Bimutangaze, bizaba histoire. Kandi ibyo mbabwira, simba mbabwira amakuru, ndababwira ubuhanuzi. Niko bizamera. Ndababwira ibizaba, nuko bizamera. Ntabwo ari inkuru, niko bizamera. Uhereye mu Rurambo ukagera mu Minembwe, muzubaka amazu bayabemo, muzorora inka zibagaburire. Izi barimo batemagura, bazanywa amata yayo barira, bavuga ngo: "Twakoze nabi." Ibi tuzabikora. Udatekereza ngo bizaba kera, si kera, ndabibona biri hafi. Si kera bizaba, si kera bizaba. Iryo ni ryo humure rikomeye. Mureke mu ivu rya bene data habyukemo abakobwa, abagabo, abahungu bafite imitekerereze itandukanye n'iy'abandi. Kwihorera ntacyo bimaze. Imana yabujije abantu bose kwica Kayini, ngo mukomeze mutere imbere Kayini areba. Yakubona agahunga, yakubona agahunga. Imana yanga kumwica. Ah, ah. Kuko iyo apfuye aribagirwa. Salomo yaravuze ngo munsi y'ubutaka nta mémoire iriyo, ngo iyo upfuye uribagirwa. Ariko iyo Kayini ahari areba utera imbere, uzamuka, nawe yihisha bundabo, yicuza cyane kuruta uko Imana iba yaramwishe kare. Reka tubane n'abo bantu batugiriye nabi umwanya ubutabera butaraboneka, hanyuma dukore imirimo myinshi y'abagabo, imirimo ikomeye bazaregretta icyo badukoreye. Imana ibaha umugisha, Imana ibagiriye neza. Reka dusenge. Mana, turagushima ko mu rupfu rw'intumwa batatanye bakajya mu isi yose, ubutumwa bukatugeraho, ko byatubayeho natwe, byatumye abantu batatana bajya hirya no hino kugira ngo bazabere igisubizo kiriya gihugu, igihugu cyarushe, igihugu kitagira icyerekezo gifatika. Ariko icyo nicyo washimye ko tuvukiramo, tubamo, kugira ngo mu gihe nk'iki uzatange icyerekezo, uzatange n'iyerekwa, abari aha bazabibone bose. Hazakorwa ibikomeye, hazakorwa ibirenze bituma abatugiriye nabi baza bapfukamye bavuze ngo mutubabarire, igihe tuzaba tubagirira neza. Komeza uduhe uwo mutima wo kwakira ibyo bitekerezo by'imbabazi, ibyo bitekerezo bituma dushobora kubana n'abatugiriye nabi n'abana babo, tukabakuruza ineza, kuko ubwo ni ubutabera bwawe. Amaraso yawe avuga neza, avuga imbabazi. Uzabageze ahantu bihana, basaba imbabazi, barire, baboroge ibyo bakoze. Uwo munsi turawutegereje, bazasaba imbabazi kuko uzaba wabagendereye, kugira ngo tuzabashe kwicana, tuve muri cycle ya violence, aho umwe uyu munsi akomera akica abahari, undi yakomera akihora. Uzadukuremo kwihorera, ahubwo uduhe, Mwami, kubana amahoro, tugukunde, twongere turirimbe indirimbo za kera, dusengane kuko twasenganaga kera, dusangire kuko twasangiraga. Ibyo bihe turabikeneye, Mwami, ngo bigarure muri kiriya gihugu. Wongere uzane amahoro yawe, urukundo rwawe, ubumwe bwawe. Ndakwereka abashegeshwe, abakubiswe, abahuye n'ibibazo, abanyazwa, abiciwe, abatagifite ababyeyi, abatagifite ingingo zabo. Ubahumurize, ubakomeze, ubashigikire muri uyu munsi wo kwibuka. Ubagenderere, ubereke ibyiza, ubereke ababo, abacu aho bari baruhutse mu bwiza bwawe, ariko ubereke nabo ko bagomba gukora, ntibatezuke bumva ayo majwi abaca intege kandi ababuza amahoro. Ubahe ihumure rikomeye, rikomeye riruta irindi humure ryose. Turabifuriza umugisha uva ku Mana, gukomera, kurama, kugubwa neza, kugwiza no kubaka, ndetse n'umugisha uva iwawe, mu izina rya Yesu, amen. Imana ibaha umugisha.